Noneho akabari kahiye pe. Chéri, biragenda. Ubu waritonze neza, uragashinga hano mu bantu ba jardin wahakuye. Umva. Dore abasaza, dore abagabo bari kubyina hariya muri jardin. Wababonye? Oya, Noneho mbona mucoma azanye isamaki irampumura, ndavuga ahangaha nanjye nzaha uzi gupanga neza cyane. Ubwo nawe nabikubwiye reka. Ubundi hano nari nahapanze neza, ndavuga ati hano business zagenda. Uba nibyo kabisa. Cyane. Tugomba gukora ibishoboka byose ku buryo umererwa neza, nanjye itamisi. Umva, humura chéri, bizagenda neza kandi cyane. Muri abagabo bajya baza kugutereta. Chéri, abagabo. Kugeza amahirwe nayo basanze. Hoya, nabo ni iminsi yose nabo bahari, gusa chéri mwakire neza. Bo kubera ko nari ngiye gusubira mu kazi, nari ndamutse gato, bari bamaye nk'iminota 30 kugira ngo ndebe ukuntu imeze, nyoko urabona ari bucyafungura. Ndebe niba business irimo iragenda neza. Zana agacupa kamwe ka Petit Mützig ngo tumererwe, ntabwo nakarenze, ntabwo ari kwica akazi. Chéri, kamwe rwose. Ntabwo wabonye zana agashyushye. Kamwe. Nawe chéri, ibintu biragenda neza cyane. Umva, abakiriya turababona, amafaranga. Ariko ikindi kibazo ufite ni kimwe. None se ko uri gukora akazi, waranyibagiwe? Washe koma, urumva ibaze nawe. Iminsi 3 irihiritse ndagiye nyine nifuza. Ah chéri, umva, humura neza, ni ukora meshe. Ubu ntabwo ari kera, wenda gushaka ejo ejo, kubera ko uyu munsi ndi gukora akazi kageze nijoro, ariko ejo uzihangana twiyubake. Ah chéri, umva nawe. Ejo mu masaha ya saa 10 nzaba nshoje akazi, uze tuza kundeba. Umva, nzaza. Bishimye. Umva, nzaza rwose, nubizi ni uko. Kuba ndabona ibintu ariko byanashizeho. Hariya nyine dukeneye ama liqueur menshi, abantu barayakeneye cyane. Wajya tuzabipanga ama liqueur, si ibintu bigoye, ndaza kugenda mbyigo ndi mu rugo. Ejo nzabona igisubizo. Nta kibazo chéri, nzagukoze cyane. Warekega bita ngo Mustafa ati tuyara kuntuza kuri kaburimbo ngo gisibe kizana buri munsi. Aya chéri, aya chéri, nawe ubwo si ibyo bintu wabyemera koko? Aya chéri, nabi. Uwo muntu witwa Mustafa nawe uzi? Nawe nzi, ubwo se abantu bose baba bagenda numva nakutegura umuntu koko? Ubuye ngo mujya mujyana ngo nimugoroba. Aya chéri, barabeshya, aya ni amagambo arashaka kuduteranya aka kanya. Ariko ugira umuzamu? Ibintu by'amarari cyane rwose. Okay, ngo ndaza kuvuga ndazamu numve niba nta kibazo kiba gihari. Nta chéri, ubwo ntabwo nyine nkwiye kuza gushaka amakuru. Byo mu kabari, aba no mu kabari, mu kabari ntabwo biba byoroshye. Aya chéri. Umugore mwiza nkawe, njyewe nari ibyanjye byose ndakwihebera, urikumva, kandi uri mu kabari mu magambo. Rero amagambo ntabwo yabura chéri. Tuzajya mu magambo ngo duteshe urukino, cyangwa se ngo uranyanze, cyangwa utangiye guhindura imico wawe, ubaye umuntu udasobanutse. Aya chéri, ntabwo nakwanga rwose. Humura. Ese bundi buryo ntabwo nakunywa inzoga? Ese ko utaragiye mu kabari tunywa inzoga? Aya, ntabwo n'inzoga chéri. Ntabwo kuko abagabo bagufatirana Ntabwo. bigatuma utangira gusinda, ugatangira kubiyumvamo. Aya chéri, wapi wapi wapi, ntabwo ntabwo barangamutse ngo chéri. Ntabwo nkumbuye kubera. Ibyo byikoreshe, tuzabivuga ejo. Nkumbuye iki se? Abwira. Oya, oya, oya. Oya, mbwira, mbwira ubwo byibyo. Oya, tuza ejo niza gusura. Hazashya. Njye nawe. Nta icyo ngukundira, ubundi wowe kuva nakubona ubuzima bwarahindutse. Ah chéri, ibyo rero we ntabwo bwahindutse kurusha njyewe rero. Uravugisha ukuri, zamemukira. Ntabwo naguhemukira, ibaze. Zamemukira, dore abakobwa umushinga nka business gutya, ejo hakazana ingurubutsi ije indusha ubushobozi, ugasanga uranyibagiwe. Asugasha ubwo yenda wakurusha ubushobozi. Njye gitamisi byaranakurogesha njye. Ni ukuri ntabwo mbere y'Imana ishobora byose, naguhindura umusazi ukiri umusazi. Oya chéri. Utazakora attention, ujye ukora attention. Ntabwo nabikoresha. Ngendera amahanga, attention, utabona gutya nzanamusekera ku mwana wanjye ndavuga. Humura chéri, humura, nta kibazo kizaba. Wareka nkwizere, kuko n'ubundi ntabwo wamemukira. Oya chéri, ntabwo naguhemukira, gusa ntubizi koko. Ndavugisha ukuri. Ntubizi, ubu urashaka andi magambo akurenza koko? Nari nzi ngo ntabwo ubizi. Ndabizi, ariko nyine abantu bo ntabwo bari beza burya Nyine abantu n'umuntu bashaka kuduteranya, ubu usibona agafaranga katari kuboneka, batangiye kutugirira ishyari. Uretse. Bobo Pro on the mix. Bobo Pro on the mix. Ntabwo uri buncike rwose, nta bintu by'imikino. Ejo bundi mwambereye nyabingi murancika, ubu noneho ntabwo ncika. Ndahamagara Samu, urumva, cyangwa mpamagare Gakire, bahite bahamagara deni, bahamagare RIB. Akoze ngiye urambaza iki? Ya, niba Ubu niba ufitanye ikibazo na Sami, njyewe dufitanye ikihe kibazo? Winshinyikira se, ndakubwiye ngo njyewe Se iyo ntega amatwi se, ndakubwiye ngo wowe ukuntu ibintu bimeze, zana cyangwa se uze tujye kubiganira mu rugo. Rega buriya njyewe, buriya tugiye mu rugo twabiganira neza. Reka Ibintu nkubwire. byo mu muhanda. Oya, reka nkubwire, ibintu tubirangize. Njyewe ngiye kuvuza induru ubwo bagufate. Havuze ndoro. Eh. Vuze induru se ndi Urambuza kukurongora? kugenda umpagarika muhanda, umbuza kwigira kwisengera, abadayimoni bakundamukije babaguye. Ubu nkurusha ubushitani njyewe? Ese gute uhagarika umuntu ujya gusenga ukamubwira ibyo byose, umuntu ufitanye ikibazo kandi umuzi? Eh, iyo ni Bibiliya. Noneho nasanze muri gushaka kugabana amafaranga, ntimwagira ikintu mumpa, na n'ubu ngubu nta kintu murampa. Iriya mupango gute se? Mwarancitse ndabihorera, ubu noneho nta mikino mfite, nta mikino mfite. Rega ntabwo uri munsi. Reka nigire gusenga cyangwa uvuze induru. Uravuze induru se njyewe ndi kurongora? Nese urambaza iki? Uri kumfatira iki? Ngaho ugenda. Ndagenda nyine. Haraga iyo misigati ubwo Burundi bumeze nk'imisigati. Aho karaga ubwo Burundi bumeze nk'imisigati. Buramaze izina rya Yesu nabanje Imana. Kabanzwe na Nyamusi. Irakundinda. Ubwo bubuno butareshya gusa sha, n'ubundi ndabizi sha, nzahwanyirizamo ibyo wigira byose. Sawa nyine, tuzabireba. Nta soni sha, ziriya nyabingi z'abakobwa zimazeho amafaranga, none na biriya bicucu twari twavuganye ko bigiye kumpa amafaranga binkujeho. Ariko byihorere sha, kariya kagabo kagufi kareshya nka simukadi ko Sha, aho nzagafata ni ugushyira ku ivi nkahita byihorera. Ariko imitungo yanjye yarashize yose, abakobwa barayamaze, none n'imitego ndi gutega irimo irafata ubusa. Ibi bintu ntabwo nanjye ntabwo ndarya ndi menge sha. Sawa, ntaribi. Chérie, nizeye ko nta kibazo ufite ku kazi. Ah chéri, nta kibazo mfite, biragenda cyane. Kweli? Aha nabonye ejo bundi bwo muheruka, nabonye abantu ari uruvunganzoka. Umva, abantu bo rwose baratuyobotse cyane. Reka reka, twa dusa twe na twose nabonye rero twagiye twarombereje, ntabwo wakora iki cyuma cyawe shaka. Ah chéri, ayo nayo gakabya ariko. Kujya witonda, uzi ko umaze iminsi utazi ubu ujya he? Reba nk'icyumweru cyose kirashize ntuza kundeba. Chéri, nawe ntuzi akazi kahariye koko. Ese akazi kazatuma njyewe nkeneye kurenza amafaranga, njyewe nkeneye kurenza n'ibintu cyangwa n'akabari? Ah, akazi kaba agomba gukorwa, ariko nawe ni gusura, ese uranaje? Nawe uzajya uza ukuremo isheke. Eh, cyane. Ariko hari umuntu hamwe, hari abantu, wa mukozi wotsa inyama yarambwiye ngo arabwo baherutse kuza ngo kagufi k'uburineti ngo gaterete umwana wanjye ngo bita ngo ni Sami, niba ari Sami, ukubwira ubugambo ngo njye ngo umugore ni ibyo bintu nibyo bikaba bivuze. Ntabwo chéri, ubundi ko numvise ufite umugore? Sibyo nakubwiraga. Iranye nayo ngo iranye niba ngo ni Sami, none interetana n'umwana wanjye itangira kuza kuzana amagambo. Chéri, arakubeshya. Arabeshya nyine. Ubu se ntabwo uri iwanjye, uru nta makuru uhari. Bobo Pro on the mix. Ariko mwakanyuma Imana mwe ntuziyacana aha najyaga nza nkakura umuravumba, none umuravumba niba barawugize bate? Ubu ngenderaho nta muravumba njyanye koko. Ese reka nze ndebe uwo niganirira nawe se, ubundi nakwiyicarira. Uyanyibutsa atera. Hey. Ha, unyibutsa utera ko wari waranyibagiwe? Ngo nkwibutse nte? Arororororororo, ngomba kukwibuka, ni ngombwa, ni ngombwa, ntabwo nakwibagirwa. Ngo? Ngo nzaze ngukurire ishyano aho ngaho. Umva, waba ungiriye neza uze unkurire hano ishyano, dore agiye kunsenyera. Mana ishobora byose. None naza zikaruhira ku ngonga. Oya, ntago zakugonga, ntago zakugonga. Ntacyo ziyantwara yewe. Itike umva ndemera nyiguhe, ariko uze umunkurira ahangaha. Bobo Pro on the mix. Hanyuma sigaye ute hano ku ishuri biragenda? Sha biragenda, papa yambwiye ko nimbona n'amanota meza azanjyana ku Gisenyi. Rahira. Ni ukuri. Aha mbona rero uzagira ahangahe? Yarambwiye ngo nzagire nka 90. Na 90? Uzarenze wenda nk'atatu. Ukaba uwa kangahe? Ukaba uwa kangahe? Nturenze nibura batatu. Ntacyo. Hanyuma usimbwira papa yasigaye gute? Araza kare ukajya kuryama yahageze? Mama, papa yazanye umugore hano hariya hanze, bakaraza barahoberana, nanjye ndabarunguruka numva aravuze ngo aranamusohokana. Ngo iki? Umugore yamuzanye hano mu nzu? Oya, abari bari hariya hanze. Hanyuma we wabibonye ute ko ari umugore yazanye, ukumva n'ibyo byose wari uri he? Njye nayo ndi hariya anuma intebe nkijyanye, mpita njya mu idirishya njya kureba, bahita banasohokana. Umugore umeze ute? Ni akagore ndakanga mana, ni kabi, ariko sinzi papa ibintu aba yigira. Barazanye hano mu rugo, amwicaza hano muri salo? Yabaganiriye hanze ku irembo, aho ndi mu idirishya ndabareba. Ntabwo yigeze yinjira hano mu nzu? Yahise agenda? Bahise bajya gusohoka ngo amugurire n'inkoko. Ibyo byose wabyumvise? Mwihorere, ariko nanone ikindi ukazajya ureba ibintu by'abantu bakuru, sibyo? Urumva? Kubera ko buriya papa akubonye ashobora kugukubita, cyangwa uwo mugore akaba yakugirira nabi, sibyo? Uzajya uhita wigira muri sibyo ko ndibuze kubimubaza, sibyo? Nawe wundi umwana mwiza, sibyo? Nawe ndabizi. Urabizi ko uri umwana mwiza? Nakubwiye ngo nugira amanota meza bizagenda gute? Azakujyana ku Gisenyi. Noneho ngewe ikintu uzagukorera ninamuka mvuye nanone Uganda, nzakuzanira akantu keza ku buryo abana bose bazajya baza bakavuga ati dore kabuza kebe afite mama ucuruza, sibyo? Ntacyo, reka ngende njye kureba utundi tuntu nkora. Urakoze, kandi uzajya usigara ku rugo neza, na mushiki wawe uzajya umumenya. Bobo Pro on the mix. Abana bari kumpamagarara. Allo? Allo? Oui, chérie imeze bite? Chérie, kuri nakubuze. Umva, njyewe ubu tuvugana. Umva nkubwire. Ubu tuvugana ndi ku kibuga cy'indege. Ku kibuga cy'indege? Ndi kubona abagenzi abagiye mu Bufaransa, bagiye hari indege ya saa 8 niyo nafashe. Ako chérie, kutambwe ngo nguherekeze. Ngiye mu Bufaransa gatoya. Hirya hari abagenzi, indege zimwe ziri guhaguruka, ibintu ni fresh rwose. Ubwo rero nangiye kwikoza gato mu Bufaransa, hite ngaruka gutya. Byari bigutunguye. Okay. Nisusanzanira gake. Oya, ni ukuvuga ngo nzakuzanira akantu rwose. Reka nikozeyo. Oya humura, ntabwo ngusize rwose, ntabwo ngusize. Ahubwo reka nikozeho gatoya hite ngaruka, none tuzajyane nkwereke n'ababyeyi banjye. Oya nta kibazo. Nawe ubundi indege iraje itansiga. Ndabona bari kubwira abagenzi ati dukomeze nyine hano twinjize imizigo nyine. Ndi Kanombe ubu tuvugana ku kibuga cy'indege. Indege zimwe ziri kuguruka rwose, ibintu ni sawa tu. Sawa rero. Cyana ewana. Nta kirya bunyama. Ni ukujya nkibeshya si hanze hasi. Twarira amakara yanjye na boro njya gutyaga. Wow, ubundi umugabo none ashakaga Wow. Bobo Pro on the mix. In your heart, you know, in your heart, you know, in your heart, in your heart, in your heart. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga katujabutse uragenda. No love, no love. Nk'iyo ukunze uba ukunze, ntujye utatira igihango kandi warararutse uragenda. No love, no love. Abasore bakubeshya batangira kukwanga, bagusebya bikomeye bati nta kigenda. In the bed, no love, ni no love. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart, in your heart, in your heart. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart, in your heart, in your heart. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga katujabutse uragenda. No love, no love. In your heart, no love. In your heart, no love. In your heart, in your heart, in your heart. In your heart, no love. Mama, no love. There is no love. Yeah. Let the love begin, funnies, but not that I love ya. Yeah, man, the master. Hoop, steer, bass. The light to put the point, the work I do my friend, never give up because God is above all. Yeah, man. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart, in your heart, in your heart. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart, in your heart, in your heart. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga katujabutse uragenda. No love, no love. In your heart, no love. In your heart, no love. In your heart, in your heart, in your heart. In your heart, no love. In your heart, no love. In your heart. Yeah, nasoje. Ko nabisoje. Okay. Amazina witwa? Ni Uwimana Samuel. Samuel Uwimana? Yes, Uwimana Samuel. Ubwo ni hano muri Ruyenzi niho mvuka, no mu rugo. Nse muranzi mama? Oya, ntabwo nzi. Ntacyo mbona uri umukiriya wanyu. Murakoze cyane. Sawa, urakoze. Umva man, ndabyumva. Murabizi ka gatipe bita Samu kamaze iminsi kangendaho. Umwe wantumaga. Urabizi ko amaze iminsi angenda ashaka kunkubitisha no kumfungisha. Nta kindi nabahamagariye. Ndashaka ko mugafata mukagakubita ingoto mukayijwigiriza mukayikuramo. Yego. Intebo vasi. Ufata nta kibazo. Wajya kwataka umuntu nta n'akantu mane wamwe. Ahubwo rata boss, jewe reka nkubwire. Wamukuramo amenyo nkabi. Oya nushaka gukuramo atanu. Ntacyo bitwaye. Barabizi ko gukubita umuntu nabitoroshye. Ejo bitubana ibibazo ukatuvamo. Wowe Reka mbereke niba mugira ngo bibavemo, mwe nimumwice bive mu nzira. Hari umuntu se wabamenya? Mwe nimumwice mukore deal, sibyo? Nta kibazo man. Bobo Pro on the mix. In your heart, no love. Ko kintu nzayinywa jusqu'à la fin de ma vie. Gako, ubundi nta kibazo ufite mu mutwe wawe. Kibazo ki? Ejo bundi ntabwo ari wageze iwanjye, nta mafaranga 200,000 naguhaye. Sha, buri munsi uzahora umusoro ngo ni uko kwa Gakire Imana yampaye umugisha. Uko ubukene bukuriye uje kwa Gakire kuyora amafaranga, kandi nabwo ntunyurwe. Wumva ngewe ubwiza ukuri, ndavuze ngo mvira no mu rugo. Ugomba kumvira mu rugo, nta deni ndimo iwanyu. Wibuke ko narasabye ndakwa ibintu byose narabitanze. Ngo ntabwo nshaka iwawe. Sinkagushaka. Ntabwo. Bobo Pro on the mix. Urabibona se ko papa aba yayubatse akoze amasuru. Ariko kudataha umugabo wanjye ntiyaguhaye amafaranga, nzi ko buri bucye ugataha, none ukaba ukicaye hano nicyo utegereje. Ariko mama waretse oncle akaba yibiriye hano hanamushakira akazi agakorera inaha mu mujyi. Bavuga oncle onka mubwire nyokorume. Akaba none umva se nyine mama mubwire ni agatekerezo nakungutse nijoro, ngiye namushakira akazi mu ruganda, sibyo? Noneho oncle agakorera amafaranga anabona ukuntu azasubira mu cyaro. Ariko umenye ko washatse kwa Gakire ntazasubire mu cyaro ameze neza. Sinduvamo. Uvuze ngo shakira akazi ngagira ate kazi ahubwo none ahajye gupakira ibyo agende. Bamuhaye amafaranga buri bucye agataha, none akomeza yicishwa hirya no hino ntashaka gutaha. Bundi utegereje iki? Uyu nguyu nawe ari kukuvugira. Ukiza bwa mbere ntiwaje no kumusuhuza. Umukongomani ati mama nangaye kuvukana nawe ibyihorera. Mama agira gutya abarakumurikira. Kuranyumvira. Yankurikije umuriro. Yaramaze. Ntago nduvamo. Sinduvamo. Ako se ndakubaza. Ubundi akazi ubona washobora mu mujyi nyine. Ariko wowe ibyo by'akazi uri kuzana ni ibiki? Najya gupakira ibyo agende. Njye sinkimushaka hano namwe. Arashaka kunsenyera gusa. Nta kindi kiba cyakuzanye no kunsenyera. Amafaranga n'uyarya agashira. Uzabigenza gute? Sha. Nkabona mutagira bashiki banyu. Waguha mushiki wawe nkuyu. Niba ushaka kumva muri uru rugo singuseka, ahubwo ndaguheka ku bitugu ujyane. Arewe ngo ujyane. Uzandongora se amafaranga yo kunywera se uzayakurayo? Yewe urambabaje. Ubushike buryoha ni mushiki w'umuntu. Uzandongora se?